watashye ubukwe bwa Meddy. Wabibonye gute? Byari byiza cyane. Byari bishimishije nyine urungano tugenda tubikora. Urungano ruri kugenda rubikora pano. Eh nyine ubwo natwe nivu. Uburiye ubukwe byaguhaye iyi message. Ngira ngo wabonye n'utufoto twawe n'utuvideo urimo na performing abavuga batari ko King James ubusa ujya gukurikira hora. Ya ni bya message byampayo ni nziza kubera ko gusa nange ubwo nyine igihe nikigera byanze bikunze nange muzabona amafoto yabyo cyangwa n'abantu tuzabona amafoto gusa ya nzaba tubye kintu nabonye cyateye ubwoba abafana bawe byagenze gute wafashwe byagenze gute ngo buteka mutwe bwakozwe mu buhe buryo waje kubava mu nzara gute urebye n'umusekirite w'ahantu nari mvuye kuri bank rero ariko akaba yarasanzwe atekerwa umutwe n'undi muntu yiyita njyewe so bavugana eh donc no muntu wamutekeye umutwe yitwa King James eh yitwa King James so bakajya bavugana rero aziko ari njyewe kuri telefone se kuri ngira bavugana kagira ngo kuri telefone no kuri za Facebook n'ahandi hose bakavugana cyane bageraho ngo babane abasheri njyewe babane abasheri niko yavuze so ubwo rero ngira ngo sinzi ikibazo baje kugirana bansobanurire ko niba bari bageze ngo igihe cyo gukora ubukwe noneho ngo aramubwira ngo agomba noneho kuzana niba ari 500,000 umukobwa kugira ngo ayamuhe noneho nyine ngo bafate sare sinzi ukuntu babisobanuraga nise James urazira iki ntago ari ubwa mbere ibintu bibaye kuri wowe bakunda kubikora sinzi kibitera kuba ari njyewe bafite gusa mu by'abantu bagenda bambwira ko bishobora kuba ari uko nta mbuga nkoranyambaga nkoresha zizwi ku buryo byibuze umuntu abonye atari ari no gushidikanya ashobora kunyandikira ati uyu muntu uko ari kumbwira ibi bintu nibyo ni wowe ukuntu nagikemuye nta kundi nagira inama yo gutanga ikirego muri rusange kugira ngo nanishinganishe natwe bitazongera kuba muri ubwo buryo ariko n'inzego n'ubundi z'umutekano witabaje RIB nitabaje RIB ariko ubu bari no kumukurikirana twagiye James yes reka ngusoze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko hari atandukanye ku isi ibintu bimeze neza kandi bigenda ku mpande zitandukanye haba bari mu Rwanda n'abari hanze ku bantu bitameze neza ndatangira mbakomeza mbabwira ko mu isi niko bigenda ntabwo duhora mu bihe byiza ibihe bibi biza mu buzima ariko hamwe n'Imana hamwe no gusenga bigenda neza kanguhe information y'ingenzi cyane ku muntu ukurikira Isimbi TV hari company twa Tom Transfers bagira amacumbi meza apartments zigezweho muri Kigali no hanze yayo ku bantu bakeneye ahantu ho gukodesha heza ho kuba mu gihe muri mu biruhuko by'umwereka bavuye muri diaspora Tom Transfers babigufashamo bakodesha imodoka nziza cyane ikindi bacuruza imodoka ukeneye akamodoka kugendamo ku mafaranga yawe makeya ubu yabahaye ubundi bakaguha imodoka ubugendamo nyuma ugatumiza imodoka yawe y'icyitegererezo aho ushaka ku isi ubundi yakugeraho ibintu kwa mama wararayo nagiye gusura King James namusanze muri studio uyu munsi bwa mbere mu mateka tugiye gukorana nawe ikiganiro ku Isimbi TV King James n'umuhanzi udapfa gukora ibiganiro mu buryo bworoshye ngira ngo kubera wenda business kubera album amaze iminsi ategura turazoganira nawe byinshi ku buzima bwe kuri album afite platform nziza nziza bya atari izanyuraho album ye muri iki gihe isi yabaye digital ntabwo album umuntu akiyisohora ngo ngo ayitange kuri CD hari uburyo byagiye bihinduka King James ikaze ku Isimbi TV murakoze cyane kunyakira umeze neza cyane ahubwo ni mwe bakaduhaye ikaze cyangwa se producer ariko nanjye nayo ntacyo ikaze hano ni hehe hano ni muri Good Daddy ni studio ya Zizo Al Pacino ukoreramo ibijyanye n'amafilme n'ibindi ninde ukoreramo wundi haza abaproducer batandukanye bitewe n'uwo umuntu ashaka gukorana nawe akamuzana bagakora yego tugusanze muri studio nk'uko bisanzwe urimo urakora kuri album ngira ngo icyo kintu kiguhugije muri iyi minsi twagiye tubona tu video urimo urashishikariza abantu ubateguza iyi album hari n'indirimbo umaze iminsi ushyize hanze ndashaka kubanza ubwira abantu bawe ibintu bafitiye
hanyuma mbaze nshingiye ku byo nibura uri butubwire. Yeah, na iyi album nko nabivuze maze imyaka 3 ndimo ndayikoraho. Ariko ubu navuga ko none iri mu bihe byo kurangira, impamvu mba naje kigiye kugira ngo tumwe na tumwe nushyire ku murongo. Ariko ikazaba ari album yitwa Ubushobozi, ikazaba ari ya 7, kabiri y'indirimbo 15 zose. So zimaze gusohoka ni yingi yasohotse ejo bundi Ubudahwema, ni ya Ariel, yo nakoranye na Ariel. Yitwa Ndagukumbuye. So izindi zose zikazaba ari nshyashya, rero abantu bakazaba aribwo bwa mbere bazumvise. Okay. Na album washatse gusohora mu buryo butandukanye n'uko hambere wenda bazi gukora za ntibisanzwe za umuvandimwe n'izindi zitandukanye wakoze, yo izasohoka mu buryo buri digital, biteye gute? Akuntu biteye nuko abantu bazabasha kuyibona kuri kuri website yitwa Zanatalent, zanatalent.com. Akaba ariho abantu bazakura album, ariko mu buryo kugira ngo nanone bishyure album ikazaba igura 5,000 gusa kugira ngo umuntu abashe kuyumva byonyine. Kuri make ni mu buryo bwo kugira ngo igere ku bantu. Indirimbo 15. Nashatse kugira ngo igere ku bantu benshi, kuko no mu buryo bwo kwishyura tuzakoresha Airtel Money, dukoreshe Mobile Money, dukoreshe na carte ya banki, ku buryo umuntu wese azibonamo. Byari bigoye mu Rwanda ko umuntu abona ukuntu yishyura kugira ngo abashe kumva indirimbo, wenda bitewe na n'izindi platforms zari zihari, akoresheje uburyo bwa telefone. Ariko ubu ngubu bizaba bishoboka, kuba ariyo mpamvu n'amafaranga nabaye nkuyagabanya kugira ngo abantu bose bazibonemo. Yewe, asa nagabanutse. Iriya Zanatalent ni product nshya ya King James, kuko ugiye kugira utuntu twinshi. Ya, ni product nshya yanjye Zanatalent. Nagize igitekerezo kubera abantu bagumaga babansaba ubufasha bwo kubajyana muri studio kugira gute. Ariko ndavuga ni kukihaza na platform abantu bashobora kujya bajyaho bakabona talent zitandukanye, yaba abakomedia hazaba ariho talent zitandukanye. Ariko mu buryo bwo kugira ngo inatangire abantu banamenyere n'uburyo bwa payment, hitamo kubanza gushyiraho album yanjye kugira ngo noneho tunayimenyekanishe nyine abantu bayimenye, noneho ikore muri izo nzira. Okay. Zanatalent.com, ubu kugeza ubu ngubu umuntu agiyeho yasanga hiki? Ubu ngubu kugeza ubu ugiyeho wasanga indirimbo zanjye gusa, nizo ziriho. Kuzumva, kudownloadinga, kuzigura? Kuzumva gusa, ubu ntabwo twari twatangira kugurisha, ubu ni kuzumva gusa. Ariko ubu ngubu ntabwo mu minsi iri imbere n'ubundi nk'uko navuze nibwo nzabivuga neza birushijeho. None abantu bashobora no kubona application yayo, yaba kuri Play Store, yaba kuri Apple Store. So mu minsi iri imbere nabyo bizaba bikunda, ku buryo umuntu ashobora kuba yifite muri telefone. Ariko ibijyanye no kudownloadinga byo ntabwo bizaba bishoboka. Ni ugutanga ibice, ni ukuyumviraho gusa. Ku bw'amahirwe ni amafaranga make, 5,000 kuri album ku muhanzi nka King James na amafaranga make. Jeho ni mwabonye fata ku mavuta atubwira ati ngewe ni miliyoni imwe y'amanyarwanda gusa aguha album, kandi ndabonye hari abantu bamwe na bamwe bazigura. Nkuko umuntu ashobora kuba yakwifuza ku donatinga, nabyo ngira ngo wenda birashoboka kuri ubwo buryo. Nabyo biriho, hariho uburyo ko birumvikana ko hari umuntu ushobora gukunda album akavuga ati reka ntanga aya ngaya, kubera ko amadolari 200,000 ayo yifuza. So naho hariho ikindi gice cya support, uburyo umuntu ashobora gusapotinga indirimbo cyangwa album muri rusange. Nicyo gice nyine kiriho cy'abantu bazaba bafite uwo mutima wo kubikora, bakababona uburyo bwo kubikora. Okay. Yeah. King James usohoye indirimbo Ubudahwema, ari nayo navuga ngo ije mu gihe twitegura album. Mbere yaho gato wari wagiye muri Amerika, urugendo rwari rwo gutaha ukwe bwa Medi gusa, cyangwa wari gukora Ubudahwema n'izindi wakoreyeyo, bimeze gute ku bantu bawe? Ni ubwa mbere twakiriye ku Isimbi TV, ndaza kubaza ibintu byinshi wihangane. Turamara nk'amasaha 2 gusa. Nta kibazo. Ya, birimo byari byanjyanye n'ubundi, kuko nakoreye indirimbo enye zirimo nyine n'Ubudahwema, ubwo arabura 3 nakoreyeyo. Ibyo byose nyine byari byanjyanye, byari mu byari byanjyanyeyo. Watashye ubukwe bwa Medi, wabibonye gute? Byari byiza cyane, byari bishimishije nyine. Urungano tugenda tubikora, urungano ruri kugenda rubikora pano. Nyine ubwo natwe nivu uburiya bukwe byaguhaye iyihe mesaje? Ngira ngo wabonye n'utufoto twawe n'utuvideo urimo ura performing, bavuga batari ko King James ubusa ujya gukurikira ahora. Ya, ni bya mesaje byampayeho ni nziza, kubera ko gusa nanjye ubwo nyine igihe nikigera byanze bikunze, nanjye muzabona amafoto yabyo cyangwa n'abantu tuzabona amafoto gusa. Ya, nzabatumire. Ninde wabonye muri Amerika wari ukumbuye ku buryo mwanagiranye ibihe byiza? Bose muri rusange, kwa benshi
twari tumaze igihe tutabonana. Ahmed na Ben bari berutse nahangaha. Yeah, ariko akenshi abandi ko tujya tubonana se. Etsa ahubwo harabona agiye menya abashyashya. Ya arabona agiye menya ahubwo abashyashya batwagiye tugirana ibihe byiza mu buryo butandukanye. Igitsina gabo igitsina gore. Eh gitsina gabo ngo numve niba rega naye nabagore nka mucomante cumante mu bantu badufashije cyane no mu ruda we mari mu bantu nagira ngo numve niba ashobora kuzaturuka hakurya y'inyanja ubudahwema yakozwe nande ubudahwema video nyawo ni Cedru audio yakozwe nande audio yakozwe na Medbeat ya niwe wakoze audio yayo kuki wese mu kujya gushutinga muri America se James bo nagombaga nubundi kujyayo ariko noneho mfata n'umwanya wo kosedura n'abundi dusanzwe dukorana mu buryo butandukanye kenshi iyo nageze amahirwe yo kujyayo so navuga ni kuki tutapanga noneho n'ibintu bya video nkakorana video kugira ngo gusanze nje muri vacances niba ariko nabyita kuki umuntu atahita afatira bagakorana video so mbipanga gutyo mbona ni ibintu bishobora gukunda turabikunda birakunda. Okay. Hano hasi ku kiganiro turabashyiriraho link niba ari ubudahwema niba ari izana talent. Urahitamo iki kugira ngo abantu tugire icyo tubaha kimwe? Turaza kubaha ubudahwema iyo bayikora kuri YouTube. turaza kubaha talent batangire bajyeho barebe ukuntu bimeze. Urya abantu bagiyeho bababwira n'amakosa mugakosora kugira ngo umunsi nyirize nawo gutangira kwishyura ibintu bizabiri kumara bazaba bimenyereye hasi turabashyiriraho link ya website ya King James izacururizwaho album ye ku bantu bakeneye kudonetinga kumusupportinga ndetse no kuyigura bakayitunga mu buryo buri digital bitandukanye no kuba wagura CD hari igihe yandura indirimbo kazibura ariko ni uburyo bwiza cyane King James mu minsi mike ishize twabonye inkuru zicaracara bati James ngira ngo n'abasekirite bagufashe bagukekaho ubutekamutwe ni ikintu nabonye cyateye ubwoba abafana bawe byagenze gute wafashwe byagenze gute ubwo butekamutwe bwakozwe mu buhe buryo waje kubava mu nzara gute urebye n'umusekirite w'ahantu nari mvuye kuri banki rero ariko akaba yarasanzwe atekerwa umutwe n'undi muntu yiyita njyewe so bavugana donc n'umuntu wamutekeye umutwe yitwa King James. Yitwa King James. So bakajya bavugana rero aziko ari njyewe. Kuri telefone se? Kuri bavugana kagira ngo kuri telefone no kuri za Facebook n'ahandi hose bakavugana cyane. Bageraho ngo babane abashere njyewe. Babane abashere. Niko yavuze so ubwo rero ngira ngo sinzi ikibazo baje kugirana. Bansobanurire ko niba bari bageze ngo igihe cyo gukora ubukwe noneho ngo aramubwira ngo agomba noneho kuzana niba ari 500,000 umukobwa kugira ngo ayamuhe noneho nyine ngo bafate sare sinzi ukuntu babisobanuraga ubwo rero uwo nguwo aravuga ngo ntabwo ari buyabone n'ibikiri bikingwa amwohererezaho makeya amwohererejeho makeya wa wundi ahita amukwepa nyine aramubura mu kumubura rero nibwo yambonye ambonye rero ko yari azi ko mu by'ukuri ari njye tuvugana ahita abwira hari abapolisi ijwi yumvaga ari ryawe se cyangwa bavugana kuri chat gusa sinzi ukuntu yabigenje ariko ntekereza ko ashobora kuba yenda sa cyangwa sinzi ukuntu byagenze ubwo rero abwira abapolisi bari baraho hafi baraza barambwira ngo mbe mparitse ku ruhande tuvugane ikibazo bakwicaje hasi oya barambwiye mba mparitse muri parking bambwira ko hari ikibazo nyine bashaka ko tuvugana bahita bahamaga ko bo bari bariya baba bari ku muhanda so bahamagara undi mupolisi w'umwafanda araza asobanuza uwo mukobwa ukuntu byagenze barangije ambwira ati se naguze ko abona batekamutwe izi bareba ayo manimero bagira gute amubaza niba hari inzego yabimenyesheje nsanga ngo yaranabijyanye ngira ngo muri RIB muri RIB yari yajyanyeyo King James yari yajyanyeyo King James bigeze baguha convocation oya ntabwo bari bari batarayima so nuko ubwo rero birangira nyine bamubwiye bati rero ubwo ikibazo cyane nyine bahamagara aho yagiye babishyira ku murongo barandika nkomeza akazi nyine ariko bansaba ko nazajya kubikurikirana nkamenya neza ibyo ari byo kuri umva umuntu yari amaze kubikorera abantu benshi cyane
kandi nko mukobwa avuga ko deja amaze kumurya nk'ibihumbi bigera muri 500 amwoherereza 10 20 sinzi ngo narwaye sinzi ngo essence mama ngo yagize ikibutuntu twinshi yagiye amukora nyine ya so rero ako nabwira abantu n'ukuri ba ndabizi ko umuntu waba yabikoze kubera umutima w'urukundo ariko wagikemuye gute se James utaraba ha message abantu wagikemuye gute urumva deja abandi yabikoreye nkuko ushaka kuzabuye wagiye nk'umukazi nyagatare ugakubitana na police ifite amapingu bati dore wahemukiye umuntu wagikemuye gute ukuntu nagikemuye nta kundi nagira inama yo gutanga ikirego muri rusange kugira ngo nanishinganishe nato bitazongera kuba muri ubwo buryo ariko n'inzego n'ubundi z'umutekano witabaje RIB nitabaje RIB ariko ubu bari no kumukurikirana ntekereza ko igihe nikigera bazamufata uko byagenda kose nise James urazira iki ntagara ubwa mbere ibintu bibaye kuri wowe bakunda kubikora sinzi kibitera kuba ari njyewe bafite gusa mu by'abantu bagenda bambwira ko bishobora kuba ari uko nta mbuga nkoranyambaga nkoresha zizwi ku buryo byibuze umuntu abonye atari ari no gushidikanya ashobora kunyandikira ati uyu muntu ko ari kumbwira ibi bintu nibyo ni wowe ntekereza ko nacyo kiri mu bintu bishobora kuba bibitera cyane yego ku bijyanye na social media rero King James yafunze umutwe yanze kuzijyaho ku bijyanye na kumenya nta social media nimo urajya uretse YouTube icaho indirimbo zawe nayo si yawe ni ya King James yes King James atandukanye na James ya ndabizi ariko ikibazo ni iki ni ibintu ndi gukora uri kubikora do kuva nakumenya kandi social media zabagaho nta nimwe wigeze ujyaho ariko nigeze kubigerageza kera zimwe bigitangira zikiza nibagirwa za password zabyo bijyana n'icyo gihe ariko ndi umujene nka King James ugira Snapchat urayizi kera habaga Facebook gusa na za Snapchat ndayizi ariko ntabwo nzi kunikora uteganya ko zayijyaho oya kandi abasoni bayibaho sinzi niba nayishobora uteganya gufungura n'izihe nk'ubu mfite Twitter yo ndayifite King James Ruhumuriza King Ruhumuriza James so iyo irahari n'izindi rega nzagenda nzikora uhabuze umwanya oya ntabwo ari umwanya ahubwo erega abafana bawe ntabwo babyumva uburyo badashobora kwitrackinga nawe ndaje ariko tubikoreho rwose nabyumvise kuba King James atuburirwa ahanini nke kwa mugani bishingiye kuri social media ku butazibaho ntabwo uri umuntu munashobora kuba yamenya gukenera amakuru ari authentic ngo yayarebe iwawe hejo bundi Israel mbonye bavuze ko yapfuye ahita azatanga itangazo aravuga ati nkuko abyaranwe dore ndahari ariko kuri we byagorana kuko biragoye ko buri mufana yafata telefone ngo ahamagare nabo ntiwabita King James winjiye muri business ntabwo mvuga iyo umuziki hanze y'umuziki ubifatanya gute n'aka kazi ufite albumu uri kwiruka nkaho nayo urabona urimo urayicuruza mu buryo bwa business nabyo ni ibintu bisaba imbaraga ufite ubundi bucuruzi ukora ku ruhande ni gute ubikombayininga cyane mwe bigakunda buri cyose ngiye umwanya wacyo ariko cyane cyane buriya nubwo narindi muri izo business zitandukanye ariko n'umwanya munini n'ubundi ngufatira studio kubera ko arumva album nagomba kwikora nitonze kandi nkayikora neza rero ariko akenshi kubera ko studio ikiza cyayo akenshi umuntu ajyamo nimugoroba kubera ko aribwo aba atari urusaku rwinshi kugira ngo bashe kubishyiramo imbaraga rero urumva ku manywa nshobora gukora izo business zindi nkazipangira umwanya ubundi nimugoroba nkaba najya muri studio ngakora iby'umuziki nje musara hanze bamufata nk'umuhanzi w'umukire niko bibona ntabwo ariko bivuze biguteye isoni ariko niko bimeze ntabwo ariko mbibona gusa nyine bizaza buriya oya hari uko bifatwa mu bantu bawe mu bafana no mu bantu wenda bakunda umuziki muri rusange ni byiza nyine buriya abantu bakwifuriza ibyiza nta kiruta ibyo nta kiruta ibyo ngibyo n'izihe bizinesi zindi King James akora uretse umuziki ncuruza ibiribwa muri rusange nkagira n'ifu yitwa ihaho ndumva kugeza ubu ngubu n'ibyo ngibyo ibindi ncuruza ibiribwa ibitoki imyumbati supamaketi ariko nabyo umuntu yabyo yewe ntabwo mba numva uriza ushaka gutwikira ibintu byawe supamaketi ikomeye uti mva ari nk'ibitoki wenda hano supamaketi wamo ibintu byinshi wamo ibyo kunywa wamo
imyambaro byose ihaho bavuze ko ntabwo giye mbizi rimwe muri kubaza ko ari uruganda bashinze ese ruherereye hehe donc ufite vision none yo kurugeza hehe niba koko ruhari so uruganda ruri Kabuga dukora nyine ifu y'ibigori twa Kahunga abantu benshi bazi nyine kuri Kahunga nariyeho wariyeho ntongera unaryaho nyine so dukora karite ya mbere zijya mu supermarket muri rusange n'ahandi no ku masoko mu buryo butandukanye so vision rero turateganya n'ubundi mu minsi iri imbere kongera amandi amafu avanze igikoma y'ababyeyi amafu atandukanye so nabyo turabiteganya mu minsi iri imbere n'izindi product wenda tuzagenda tubabwira uko tugenda twaguka buhoro buhoro kuko nifuza kwihaho itazaba gusifusha no kuzaguka muzaguka byihuse kubera ko bigomba kuba buhoro buhoro ariko James ushobora kudakunda ibintu byihuta no kugenza make y'umuntu akabaye ubu umuntu ayitebye buhoro buhoro n'ibyo byiza kugira ngo Instagram urumva ngo umwanya ngo bisaba ngo umuntu ngo yitonda zana telefone tayi gufungurira Instagram nzabikora nuko witonze yego ya album byagusabye imbaraga zingana gute indirimbo 15 nyabone ya album ya mbere muzo wakoze eshashatu zibanza n'iri ndirimbo nyinshi ugereranyije kindi yikoze mu bihe bitandukanye nuko kera wazikoraga yeah byamwe imbaraga nyinshi ko indirimbo 15 ziba ari nyinshi cyane zitandukanye zifite injyana zitandukanye kubera ko nagerageje kureba mu njyana zose nagiye nkora izo abantu bagiye bakunda n'imyandikira abantu bagiye bakunda yibanze cyane ku rukundo birumvikana ariko irimo n'udu story twa tuna abantu bagiye twatwe natwe ntabwo twaburamo kazaho ikinimba nacyo ntabwo cyaburaho ko ibinimba nakoze abantu bagiye babikunda zanjyana zituje zazuke donc iriho twa tuna kose abantu bagiye bakunda urumva rero byanwaye umwanya munini kugira ngo byose mbishyire hamwe so hazamo nibyo byo gukora ama video harayo nakoreye hariya hari nande ndi gukorera hano urumva ko ni umwanya munini ni budget nini ni ibintu byinshi ariko cyambere nuko nifuza ko abantu bazabona ikintu nyine gifatika ko washyize indirimbo nyinshi cyane nashyize indirimbo nyinshi cyane kubera ko nifuzaga kugira ngo umuntu najya no kuyumva najya no kuyigura najya no gutanga n'amafaranga ye azumva ikintu nyine yumva ku buryo ahubwo ntekeza ko umuntu azavuga ati ubanza tumuhenze turumva agashaka kuba hehe nanjye ndumva bazagupa fira hehe tuzaba tuguhenze kabisa abantu bazayikubita amadorari atanu utekereza ku bantu bari muri diaspora amadorari atanu niyo mpamvu twashyize ko ku ruhande aho umuntu ashobora gutanga ikindi atekereje ariko nyine ni byiza ko icyo nifuza ni uko abantu bazayumva bakayimenya ku buryo igihe cyo gukora konseri indirimbo tuzaziririmbana bimeze neza konseri uteganya ko bizabimeze gute izabera hehe ryari twari tukiri kureba muri ibi bihe niba gufungura bigishoboka ko igitaramo byaremeye buhoro buhoro byarashobotse ariko ntabwo biri aho buhoro buhoro gihe ntabwo mishaka kuri King James urebye ntabwo biri aho indirimbo yawe ariko kuri album tugomba kuyitwika byiruka urumva ntabwo ikibazo ntabwo birafunguka neza neza ijana ku ijana gusa nyine turi kubiteganya tegereje kureba ibindi byemezo ku buryo mu gihe kiri imbere ntekereza ko bizakunda ko twakora igitaramo none abantu turi kumwe okay ese James hanze y'umuziki hanze ya business niki kiguhuza niki gituma King James ava muri iyi muziki yo muri studio nko kuri kwa Zizu niba wiriwe mu mibare y'akazi donc muri bwa buzima bundi busanzwe niki gituma King James ahuga ikintu gituma mpuga keretse iyo natembereye nkava i Kigali nibyo bintu numva nkunda bimuza nkajya ahantu hari amazi ndi kureba amazi ndaruhuka pe ukunda kujya hehe rero nkunda kujya Kibuye cyane cyane ubwo ni Karongi nyine ya burya nkunda kiriya gice cya Karongi cyane so Karongi Rutsiro n'ibira bice ya kubera iki ukunda biriya bice biratuje biratuje n'igisenyi haratuje igisenyi haratuje ariko igisenyi burya haba hari bize cyane kubera ko abantu benshi bahashyuye haba hahiye ngani so ariko hari aburiya biceza Karongi hatuje ukuntu rero nkunda kujya ahantu hari hatuje ko nyumba ngiye ukunda kujya uri wenyine uri n'abavandimwe uri kumwe n'umukunzi wawe ukunda nkunda kujya ndi kumwe n'abavandimwe usetse umukunzi wawe usetse kandi usetse icyo ushaka kugera
ariko ngo ndakugiye wonyereza ko basetse abavandimwe cyangwa umukunzi we n'abavandimwe ukunda gutembera n'abavandimwe muri iyi minsi nabaye bahanze kumje muzari kumva ku gitiki baba hano mu Rwanda cyangwa hanze baba ndi nyine mu matwi yabuvuga kuti abantu barimo barandyohera harimo Juno Juno ndi kumwumva cyane afite na IP nshyashya nziza ariho turimo twiza cyane so hari ahaye hari cyangwa kumwakoranya umuzigo naririmba neza cyane afite ibyiza so hari Confi hari ba Ish Kevin ya bose abahanzi bose bashyashya ngerageza kubumva cyane ahubwo icyo ntakubajije harimo hari amakorabo kuri album yawe yeye nas yeah. Ni King James gusa ni King James ariko hariho korabiriho ni iriya ya Ariel ni ndimwe ariko tutara niba King James ari filime nibitabo ukunda iki film niyo bereko kureba Casa de Papel ndumva yanyuma yanyuma kureba okay mu buzima bwawe ninde muntu w'ikitegererezo ugenderaho ku muziki by'umwe ariko ni ku muziki hanyuma tukirana muri business kuko ari n'impamvu yinjiyemo muziki bira byangora gufata umwe ko ngenda ndeba mu buryo butandukanye ko nange nkora n'injyana zitandukanye n'abantu baba bafite ukuntu bagenda bakora ibintu mu buryo butandukanye so ngerageza kubihuza byose kandi no mu buzima busanzwe niko bigenda ngerageza gufata mu bice byose bitandukanye kunkunda nanjye gukora utuntu twinshi dutandukanye hanyuma muri business ya ninde muntu warebye ukavuga uti kabisa business soit usomye igitabo cye ureba ibyo yakoze biografi ukavuga uti nanjye ngomba kubikora muri ntabwo namumenya pe gerageza gufata utuntu byapfuye kuza ngo nagira ngo numve idea ya business hano yaturutse urebye ni umuntu arivukira niba ariko navuga no kuva nkiri muto n'ubundi nakundaga gushakisha cyane ni udushyigeza gucuruza ukiri muto nacuruje umunyenga w'igari nacuruje umunyenga nacuruje biyara nibyo ngiye nari muto icyo ukuze wumva ugomba gukora business wari umaze kubona mu muziki hatari kuvamo amafaranga ahagije uravuga uti reka njye ku ruhande kuyashakiramo oya nuko kuvuga ari ibintu nabyo nanjye nagumye numva bintoni ku mutima numva nyine ngomba kubijyamo hari igihe ukunda ikintu ubwo atari icyo uri gukora ariko ukaba ugikunda nagumaga numva nabyo hari ahantu binshimashima numva nshaka kubikora nyine ndavuga ni why not ntabijyamo noneho nabyo nkabitangira nabifatanya n'umuziki byose bikajyana ya okay umunsi wa King James arya buri ubuteye gute umunsi ukuntu ubuteye uhereye mu rukerera kugeza mu ijoro akenshi iyo mbyutse mpita mfata dushe nkitegura neza ari kenshi nanone ntabwo mfata ibyo bya mu gitondo ntabwo ubikunda ntabwo nkunda kubifata kubera sinzi niba ari uko uri kuri regime nabyo bizamo ariko regime ubundi byaba byiza ahubwo umuntu ariye mu gitondo ariko byarananiye iyo ndiye mu gitondo nirirwa ntafite kuraje neza sinzi impamvu iyo ngingo ishobora kuba ariyo ariko ishobora kuba ari byo umuntu yirirwa ahaze sinzi ukuntu biba bimeze sinzi ukuntu bigenda rero akenshi nko kurya ibijumba ugiye muri pause ugiye gusubira mu kazi nyuma ya saa sita ni ugusinzira urasinzira cyangwa ubugari ifu kiba kinaniwe ariko ntekereza ko binaterwa n'amasaha umuntu aba yaryamye kubera ko akumenyera amajoro akenshi n'ubundi ndyama ntinze urumva rero n'ubundi no kurya nshobora kugira gutya nkaba narya ntinze ugasanga kubyuka cyangwa nko gutyo niriwe muri studio nako narindi muri studio ijoro igihe kinini ukarya utinze
mu gitondo ukabyuka ukimeze neza wumva nta kibazo ukabyuka ujya mu kazi rero ugasanga kurya nirirwa urebye nirirwa mu kazi iyo mbyutse nyine maze kwitegura mpita njya mu kazi hari igihe nkorera mu mujyi hari igihe nkorera I Kabuga hari igihe biterwa mbese nibyo ndi bukore ndi rero nkunda gutaha nyine iyo mfite studio nta nkinze ariko iyo nafite studio saa moya saa mbiri mba natashye okay ni bande ukunda gusurana nabo muri weekend mu bantu muri showbiz by'umwihariko iyo wagize igihe cyo gusura cyangwa kugenderera abantu njya kubasura cyangwa kubasura kubasura abo ukunda gusura nyine bya kijama kujya kubasura kwa kuno uvuga utereka njya ahantu kwa gutampereza ntabwo bari muri showbiz ntabwo bari muri showbiz ntabwo bari muri showbiz ni mu bacuruzi ubwo birumvikana ni bajya gusa bijya gusa kubera iki tutagenderanira n'abantu muri showbiz cyane turagenderanirana ariko ntabwo ari kenshi cyane sinzi impamvu ariko bafite abenshi nk'igihe tushobora kugenderana cyane no mu buzima busanzwe niyo twaba tutari gukora usanga na rwori bazizu n'abantu nyine tuba dusanzwe dukorana bya made beats akenshi ya n'igihe aza mu rugo turi gukora tukamara iminsi ngahe twibere mu rugo turi gukora abantu nyine dukorana cyane akenshi niba tuba turi kumwe abakunda kugusura bo muri showbiz niba mbaza kuko ingagari sinazi kubazaho n'ubundi ntiwazi abo muri showbiz bakunda kunsura nka Riderman hari igihe aza Riderman numva ari we muhanzi ugeza made between namuvuze Simeo Muhumuza namugeza kugira ngo sawo epa ndungutse epa ndungutse iwawe ni iki bahinjoyinga nawe waraje icyo bahenjoyinga cyane ni barbecue dukunda kotsa ari nko muri weekend twabo uri umuspecialiste mu kotsa ayo makuru ndayafite ndagerageza wabikuye he ubwo bumenyi bwo ku ntibijyanye no gukunda guteka nkunda guteka muri rusange rero nuko byaje urebye nta n'andi nabikuye njya mbikora abantu bakavuga ko bimeze neza nanjye nkagerageza kubyiga yaba kuri YouTube yaba n'ahandi uko nshoboye kwidokumenta kose yego mu ndirimbo zigize album yawe twitegeho indirimbo ivuga ku rukundo rwa King James byihariye ayiriho kubera iki iriho ariko nyinshi kuba zijyanye n'urukundo ukundi n'ubundi umuntu yandika kenshi ibimurimo so rero zose navuga ko ziba zifite n'uruhande zindebaho mu marbumu arindwi umaze gukora hariyo hari indirimbo ugeze kuririmba iri true story ku buzima bwawe bwa uri personnel cyangwa mu rukundo kuko indirimbo nyinshi za King James n'urukundo yeah ziba ziriho ni nk'iyihe rero nkanda ngukunda yarinde ntabwo ndibuze kumuvuga ariko byarabaye ziba zigiye ziriho zitandukanye erega ibindi byatuma bajya kuri iriya website bagahita bajya kuyishaka iyo ndirimbo bakumva koko niba byarabaye ubundi bajyeho ariko byarabaye ugira ba ex bangahe ntabwo ndi butangaze ariko si benshi ugereranyije ntabwo barenga batandatu James tugana ku musozo ku muntu ugukunda ku muntu ushyigikira umuziki wa King James ku muntu wakubaye inyuma kuva ugitangira kugeza uyu munsi wamubwira iki ufite album nshyashya yego ariko hari icyo wifuza mu bantu bawe ikintu nabwira abo bantu ni uko abashize igihe kinini nk'uko bigaragara album ye ni ya karindwi ku muntu wagize uwo mutima rero kuba yarankunze kuva icyo gihe cyose uyu ni umwanya mwiza noneho wo kubikora ni umwanya mwiza wo kubikora kugira ngo bajye kuri Zana Talent igihe nikigera aba ari n'umwanya mwiza wo kugura noneho kubera ko akenshi nagiye mpura n'abantu n'igihe uhura n'umuntu
akakubwira ati byagenda gute kugira ngo umuntu agufashe ariko ubu nibwo buzaba ari uburyo bwiza bwo kugira ngo noneho bansupportinge mu buryo bumwe cyangwa ubundi ko ari nuba adashoboye kubikora kubera ko atabona nimero zawe kubera ko atabona nuko akugeraho ariko akumva hari ikintu mu byukuri yakora rero uzaba ari umwanya mwiza kugira ngo noneho bagure album atari ko ni bimwe ntavuze n'ubundi nabo nzakoraho ngenyine n'ubundi nifuza no kubwira abahanzi bagenzi banjye kuri platform twaza ibyaza umusaruro kugira ngo tujye tugurishiza ibintu byacu umuntu ashaka kuba agiye ku isoko kugura umupira ariko yabona umupira wanditseho King James n'urugero cyangwa sabe cyangwa isimbi akaba yawugura n'ubundi yaragiye kugura umupira ariko none nabonye umupira ushobora kugirira akamaro wa muntu akunda akawugura n'ubunzo ni kimwe mu bintu hano kuri platform nzaza naho cyane ibintu bijyanye no kugira ngo abahanzi noneho bagurishe biteze imbere ko twarabibonye hano muri covid ko twahuye n'ikibazo ni online ibintu byose byahise bibona online ibintu byose to navuga ngo rero uzaba ari umwanya mwiza mu byukuri wo kugira ngo umuntu wese akunze ibihangano byanjye uyu munsi anyereke urwo rukundo aguri album ubundi abashe kuyumva nyine bazatangira kuyigura ryari cyo gihe ntacyo numvise ya bazatangira kuyigura mu minsi irimbe ntago ndafite neza amatariki ntago ndahitamo neza amatariki ariko ngira ngo muri iki cyumweru kije nibwo amatariki none nzayavuga mberekana uko none bizagenda n'abashaka bazatangira batangire bagure bategereze igihe cyo kwa album isohoka mu bantu bawe bamaze kumva kuri album gatoya tarayishyira hanze ninde waguhaye commentaire yatumye ugire kuwe akuhindura ugira ko mpinduramo akakunda uyumvisha abantu muwa muri kumwe uvuga ati aka kantu reka ngahindure ni made beat ko nko mu budahwema hari akantu kavugaga mu kuntu so biba ngombwa ko tugakuramo tugagasimbuza kandi abenshi ahubwo comment batanga bavuga ati izi ndirimbo zose kugiye kuzitanga ko ari nyinshi ari nziza uyu gabanya izinduka za kuzumbita aniyo comment kenshi nakira ariko abenshi bagereje kumva album barayikunze yego James ikibazo cya nyuma niba nta kindi kintu wenda umva wabwira abantu bakuri iki kiganiro nagerageje kubabariza ibishoboka ibidashoboka mwihangane cyangwa mugiye kuri iriya website muzabisangaho niki ubuzima bwigishije King James kuva wavuka kugeza uyu munsi ubuzima bwanyishije guca bugufi cyabo gufi no kubaha umuntu wese udafite ikintu na kimwe ugendeyeho. Iki kintu ko gikomeye wabikuye he? Ubuzima busanzwe ko utangira usa n'ugerageza ukagera aho bikemera ukomeza ukazamuka ibyo byonyine biba ari ikintu kikwereka ko ibintu byose bishoboka kuko twatangiye nko mu muziki tugarutse mu muziki ntabwo ariko uyu munsi tumeze uyu munsi turimo turaganira business turimo turaganira gukora ibindi bintu twateye imbere mu buryo bwose bugaragara ariko dutangira yenda hari umuntu wumvaga ko bidashoboka icyo ni ikintu kimwe kikwereka ko niba hari umuntu wabashe gusa n'ushaka kunsubiza hasi uyu munsi ashobora kubona ko cyagiye bitari ngombwa ko abikora ariyo mpamvu nyine kubaha umuntu wese mu buryo ubwo aribwo bwose nacyo ari ikintu cy'ingenzi cyane ko ntabwo uzi ikejo hahisha reka dushimire King James Ruhumuriza James niwe twaganiriye nawe uyu munsi ni ubwa mbere tumwakiriye ku Isimbi TV afite album nshya yayibabwiyeho mu buryo burambuye yifuza gushyira hanze bidatinze izaca kuri iriya platform ubona hari hakurya nizere ko Robert yayiberetse izagurwa mu buryo buri digital ukoresheje mobile money kuri MTN cyangwa Airtel money ukoresheje ikarita ya bank credit card cyangwa n'izindi zitandukanye hazaba hariho igice cyo kudonatinga cyangwa se cyo kuba supporting uwo muhanzi bitandukanye no kwenda kugura album ku 500,000 andi makuru cyangwa se ibindi birambuye kuri album ni James tuzongera tuganire nawe James wakoze cyane mwakoze namwe ku mwanya bonne chance merci beaucoup okay.